Qui est le petit boîtier ou pas? Si ce soit là, à ce point-là, il y a un travail pour ça, quand il y a des désirs, à lui ou à l'échec, et ça va être des forces. Quand il y a des petits boîtiers, il y a des gens qui vont en haut, il faut avoir des boîtiers. Il faut aussi que dans le temps, ça lui manque, dans la liste. Soit ça en a. Mon corps, je crois que vous savez, mon corps, c'est ça, il y a un homme qui est écouillé. Il y a des affrontiers pour nous utiliser. Il y a des gens qui nous utilisent, et il y a des gens qui nous utilisent. Il y a des gens qui nous utilisent, il y a des gens qui nous utilisent. Et ça va pour aller qu'il y a des gens. Non, les gens qui nous utilisent, qui est quoi? Comment ça vous fait toi? Et qui nous utilisent, qui est quoi? Alors, pour le moment, on va avoir des choses. On dirait que ça va bien à ça, il te voulait tout à l'heure, mais on s'est ici, il y a ça, il y a ça, il y a ça. Vous avez un mot, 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 rendez-vous chez le Tchaba à organiser tout le temps. Il va ratakanya, il va t'avouer, mon péché ou quoi, il y a des gens qui disent, il y a des gens qui disent, tout va très bien, tout va très bien, Kubera ko nyine bituye usobanure
yasa n'umuntu mu byo n'umunsi binyuranyije n'amategeko rero uko deklarasiyo bimaze kugaragaje mu buryo bunyuranyije n'amategeko bukava n'icyo cyemezo kimufunga cy'agateganyo yasubira mu buzima bwe busanzwe nk'uko yari bimeze imbere nk'uko yari amaze imbere nk'uko yari amaze imbere y'uko ashimutwa akazanwa mu rwanda mu buryo bunyuranyije n'amategeko nyakubahwa perezida yagize ikizi twayishingiye ku mategeko cyane cyane ku ngingo ya 96 itegeko rigenga imiburanishirize y'imanza z'inshinjabyaha iyo ngingo iteganya ko ukurikiranwe mu gace kayo ka gatatu arinde ya gatatu iteganya ko ukurikiranwe icyaha wafunzwe by'agateganyo ashobora gusaba urukiko yarezwemo urubanza remezo gukuraho icyemezo kimufunga agiye twita mirefe muri taransifo porosiswari igika cya kane cy'iyo ngingo kikavuga ko urukiko rusuzuma ikirego mbere yo guca urubanza mu mizi rero niho inzitizi nyakubahwa perezida ishingiye noneho tukaba tugira ngo tugaragaze uburyo noneho isesoro yenda kuko yazanye mu rwanda ashimuswe mu buryo bunyuranyije n'amategeko aribyo biza gutuma muvanaho n'ibindi byemezo byose byakurikiye bishimutwa kugeza igihe ibyo byemezo byose bikavaho ndetse bitunganira akaba atagombye kuba ari hano kubera ko n'ubundi ahanyisirwa ndetse afite poze n'ifaso irengiriye kuko izo pate zose zigomba kuba dekarare ni endo n'ibindi nyakubahwa perezida nk'uko twabisobanuye mu mwanzuro uyu ko rusesabanyina yafashwe mu ijoro ryo kwa 27 z'ukwa munani umwaka w'ibihumbi bibiri mu ijoro ryo kwa 27 ushyira kwa 28 wari rusesabanyina yarashimuswe azana mu rwanda uburyo bunyuranyije n'amategeko ahita afungwa arafatwa arafungwa ndetse byose byabaye mu buryo bunyuranyije n'amategeko bavuga ko byabaye mu buryo bunyuranyije n'amategeko kubera ko nta akite n'imwe iteganywa n'amategeko icyo gihe yari afite ubundi nyakubahwa perezida iyo nk'igihugu gishaka umuntu ukekwaho icyaha waba uri mu kindi gihugu hari uburyo bikorwa nyakubahwa perezida iki gihugu kibisaba iki gihugu igihugu gishaka ko uwo cyita umunyabyaha ukekwaho icyaha yazaza kuburanira muri iki gihugu kubisaba igihugu arimo bari kugisaba noneho inkiko zo muri iki gihugu ukekwaho icyaha arimo inkiko zibishinzwe zigaterana zigafata icyemezo zifata icyemezo kuri sitasiyo icyo cyemezo kikaba ari icyemezo cy'urukiko rero turabona ko ku birebana na korosheza bagina iyo porosigire ntayigeze iwaho igihe nta kigezi ibaho akaba ari byo mpamvu tuvuga ko izana uburyo mu rwanda kandi n'ubundi teremeze twabona ni kidinabwindi ni ubushinzwe ibyo bintu rero wari usize abagira yagerageje kubisobanura mbere ya kimwe mu bigeze cyaha kuko yazanye mu rwanda mu bihugu bateganyijwe n'amategeko mu bigenza cyaha yabisobanuye muri ibi by'ubusa yimutransfera muri parike yageze muri parike nabwo arabivuga
amategeko ariko nabwo ntabwo yabahaye agaciro ahubwo yahise imuregera urukiko rw'ibanze rwa Kicukiro kugira ngo rusuzume niba ngo ifungwa rye rikurikije amategeko. Icyo gihe rero urukiko rwanarusesabagena nabwo yagerageje kwereka urukiko ko kuba ari imbere y'urwo rukiko rwose byemewe n'amategeko kubera ko aguriye imbere mu buryo budakurikije amategeko nk'uko twari tumaze kubisobanura ariko urukiko rwarenze uburyo rumufunga ruvuga ko aguma gufungwa by'agateganyo. Icyo gihe imbere y'urukiko rw'ibanze rwarusesabagena yari yaragaragaje ko n'uburenganzira bwo guhitiramo abavoka bunganira bwahonyowe cyane cyane ko icyo gihe yunganirwaga n'umwavoka yahawe mu buryo nawe atashoboye kumenya uburyo yahawe uwo mwavoka. Icyo gihe yaribazaga ati ko inyungu z'umubiri zari zatangiye kumukurikirana
mpamvu iyo politiki prosedire y'ibintu zazakanye kuri kwicara bayigenzeho nanone bakamushimuza mu buryo budakurikije amategeko. Nyakubahwa Perezida, twarekanye ko mu mategeko yacu ngeje uyu muntu akekwaho icyaha nyakubahwa prosedire zikurikizwa zo kugira ngo yashyikirizwa inzego z'ubutabera. Izo prosedire ziteganywa mu ngingo 29 kugeza ku ngingo ya 31 y'itegeko ry'igihugu riburanishirize imanza z'inshinja byabo. Aha ngaha rero twerekana ko prosesi bagenda mbere umuntu ufite aderesi izwi, yari afite aderesi izwi kuki atakoreshejwe prosedire normali isanzwe. Kiba adakoresheje prosedire isanzwe kugira ngo bamuzane cyangwa bakoresheje prosedire y'indi ekisitaradisiyo nk'uko twagaragaje kandi kubyakumbaga kubyashoboraga niba kuko barabonaga ko hari icyaha kubicara. Iyo prosedire rumwe y'indi isanzwe itari ekisitaradisiyo ubundi dusobanura umwe ni prosedire. Ni nawe niyo mwungere ariko abivuga
tugere imwe mu ngero avuga ko ibigihe bari bamaze kugera mu ndege abapiloti bashatse kuvuga ko amatangazo batanze bwabo bashaka kuvuga ko bavuze ko iyi ndege ijya i Kigali barakwiye bishop noneho bimutera impungenge none aza kubwira abo bapiloti ko atongera kuvuga destination y'indege kugira ngo porosite bagira termine ubwo rero ubwo bishop nakavuga uburyo ngo yakoresheje amayeri kugira ngo ahugenze iyi porosite bagerayo kumva ibyapa byo bigendera bye ni ubusa donc ibyo byose rero bishimangira ko birashimangira ko polisi zonyine kuko yashinze yakuye imbwa yazi ko agiye gusungura ariko kubera amayeri n'ama havuga amayeri iyo bishop yegera hanze hamwe n'ubugenzacyaha uyu Rusesabagina yasidutse ari i Kigali nkuko nabivuze nta bikabyerekana ko ishimutwa rye kuba kugeza igihe ari imbere yanyu ahari mu buryo bunyuranyije n'amategeko aha rero twari dusaba ko hakoreshwa amategeko cyane cyane n'ingingo ya cyenda y'amasezerano mpuzamahanga ku burenganzira mbonezamubano bwa politiki ingingo ya cyenda isobanura neza uburyo umuntu afatwa ku burenganzira bw'umuntu ari nko kumirirwa nta muntu ushobora kuguswa cyangwa guhagarika mu buryo butemewe n'amategeko genda iyo ngingo isobanura byinshi cyane iri mu rukiko uzayisome kandi twayikwigishije noneho kantu ka nyuma kavuga ko umuntu wese wafashwe mu buryo bunyuranyije n'amategeko adroit à réparation. Mais réparation, il y a quoi la présidente d'amour, tu m'as appris qu'il y a un mot. La procédure est aussi pour faire un nom qui est répagnant, il faut un nom qui est répagnant, qui est répagnant, un ratif ou un nivin, et tout va y échouer. Réparation n'a qu'il dit, non pour fond pour la, pour ce que ça va dire, n'a pas un ndetse n'izindi akte zose kuza asoma konti kugeza igihe zikaba zarakozwe zigomba kuba dekarare n'ibiteganyijwe kubera ko zakorewe ku kintu nyine zakozwe porosidire ya mbere itarubahirijwe yibanze ubwo muzaga hari n'amategeko nyine twabereye ikigo cy'ingingo ijana na mirongo ine na gatatu ya kodo porosidire penali igaragaza ibitangira mu gace ka cyenda igaragaza ibyo bita gufatwa mu buryo budakurikije amategeko ifunga ritemewe n'amategeko rivuga mu gika cya mbere cy'ingingo harimo gufungwa hadakurikijwe imihango y'ifata ifungwa ry'agateganyo ku buryo na iriya mihango kuba itarubahirijwe nibyo bivugwa ko iriya mihango simusiga yose risobanura ko birusesa bagenda agomba gusubiza uburenganzira bwe kubera ko iriya mihango yose dore kuri tubahirije ni iriya mihango ntabwo tubahirije kandi tumaze kwisubiramo kubera ko birusesa bagenda nyine niko u rwanda rwaramwifuzaga twari gukoresha porosidire iriya porosidire ya gisanzwe iyo uvuga imihango itarubahirijwe kose ndeyo isitatisiyo nayisohora nyungu wa perezida wa rwanda icyo tubaza imihango kuvuga itarubahirijwe n'iri igirirwa na isitatisiyo na isitatisiyo ngo rero muri za kode kose kose rero mara isitatisiyo zose zikaba dekare ni ko zagendeye ku kintu kitari kibashije mu gihe ubwo rero twerekanye na jisidanse z'ibindi bihugu notama ibihugu biri muri komeni weri kandi ibyo bihugu bikwari
kaje mutona kibunuka ndino bantu muri ku medwell bageje kwerekana sidan zon kongereza kwerekana izo muri New Zealand zo muri Afurika y'epfo ndetse n'izo muri Australia gihugu byose twagerageje kwerekana ko ibintu biri kumwe mu gihugu cyo kimwe n'u Rwanda kandi byose byerekana ko inkiko zabyo zagiye zanga ziyambura ububasha izo nkiko zose zagiye ziyambura ububasha bwo kuburanisha abantu bazigejejweho imbere mu buryo budakurikije amategeko kubera ko nyine twagaragaje ko ifatwa n'ifungwa rye ritakurikije amategeko
banyango gusa ko ikigo tuzabone ko ibihumbi by'abasezerano n'ibindi koko byazanye mu rwanda mu buryo bidakurikije mu nzira no mu buryo bidakurikije itegeko na rimwe n'ibyo bihwana no gushimira izo mpamvu rero tukaba dusaba ko ikigo kuko yarekurwa sans condition agasubizwa mu buzima bwe busanzwe ikindi mukavanaho izindi akte zose positive yanditse de tous les autres actes de procédure posés nyuma y'uko ashimutwa ukazikarara nidomirije ubwo twaba twizeye kutagira icyo wakoze murakoze twarose sandi ushaka kuvuga mu kigo cy'amashuri y'abana n'abarenga ku buzima bwose bwo kwemba ikintu ntabwo ushaka kuvuga murakoze cyane mishyo perezida ndagira ngo mubashimire ndetse rero kuko badushyize mu magambo abisobanuye mu magambo arambuye ariko ndashimangira cyane ibintu bibiri kimwe ni ikibazo cyo gushimutwa nk'uko nakivuze mu nzego zose nanyuzemo icyo kibazo kandi kikaba kitarigeze kigeraho kigarukwaho na rimwe ngo kivugweho gifate ku mwanzuro wumvikana icya kabiri ni icy'uko bari kuba ndi hano mu buryo bunyuranyije n'amategeko kuko ahubwo iki ni cyo bagombye kumvora yuko ndi hano mu buryo bunyuranyije n'amategeko ubundi igihe cyose narangije ari muri 2003 narangije naje mfite viza ari muri 2004 narangije mfite viza ubu ni bwo bwonyine mpari mu buryo bunyuranyije n'amategeko gushimutwa rero icyo byazanye ni uko noneho nabaye umunyago mfatwa bugwate ubu ngubu ni umuntu ufashwe bugwate uri aho ngaho washimuswe afatwa bugwate waba uburenganzira bwe bwose bwa muntu icyo rero ndagira ngo ntiyasizweho yenda nagaruka no kuri biriya bya jurisprudence ibintu bya jurisprudence muzabisanga muri sisiteme muri yindi video akise ariko muri sisiteme bavuga neza yuko hari abantu abapolisi bo mu bwongereza bashimuse bamuvana muri afurika y'epfo bamuriza indege nk'uko byagendekeye uwo muntu bamujyanye mu bwongereza bamugereje mu bwongereza umutuza nimero w'umwongereza ubwo bagize isoni y'uko umuntu bamufite mu buryo bunyuranyije n'amategeko bati ibi ngibi ahubwo ntishyara kuba byagenze bityo uyu muntu akaba yageze hacya icyo kintu cyatumye urukiko rutangaza ariko ubwabo ngo nta rutagomba kuburanisha umuntu kandi ari avuga ko mu buryo bunyuranyije n'amategeko umuntu rusiza uburenganzira bwe byabaye muri no muri afurika y'epfo ngaho byabaye no muri za namibiya nubwo wiyise ku bihugu by'icyongereza ibihugu bya commonwealth kandi ndabyumva kuko u rwanda ni mpamvu commonwealth yagombaga kwirinda aho ngaho cyane cyane byabaye no muri namibiya umuntu umwe yari bafunze umuntu umwe nawe nawe urukiko rwaba kuburanisha kuko ari ahandi hirya hino n'amategeko ibyo byabaye no muri australia no muri za nouvelle-zélande byabaye izindi ngero zimwe rero icyifuzo cyanjye icyifuzo cyanjye n'umwihagira ni uko rumwe n'ubutabera bwa hano nabwo bwiga mu bwitonzi bwabwo bukiga uburyo ngewe naje hano bukiga uburyo mpari noneho bugakemura n'ikibazo cyanjye murakoze murakoze